Yo urabizi se, papa Kiramani afite amasiko yo kuba yamenya Gasharu ahaniba n'ahantu herereye. Papa Kiramani afite amatsiko yo kuba yahura na Tereza maso ku maso. Ese papa Kiramani mu rukundo imico afite yo kuba yagirira nabi Tereza mu rukundo izamugwa amahoro? Ese ubona papa Kiramani uyu mugambi we azawugeraho? Guys rero niba uri umukunzi w'ibanga nkuhaye ikaze, ndagusaba kugira ngo nabwo kugambira icyaza no Kivik Empire ube wakora subscribe maze tukomeze tugendane mu zindi benefits zose za filimi yacu ibanga. Murabizi ko filimi yanyu ibanga ihari kandi namwe mukunda ibanga turabizi ko muhari. Icyo nkusaba ni uko watanga ibitekerezo byawe ukambwira ukuntu wiyumva kuri filimi yacu ibanga. Papa Kiramani we yataye umutwe, papa Kiramani yamaze kuba yatumwe ukwe birenze, ariko baca umugani mu Kinyarwanda ngo indyarya ihimwa n'indyamirizi. Kiramani ari kumuha amakuru yose, kandi Kiramani yamaze kumenya ukuri kose ko papa we ari gushaka Tereza ku bibi no kubwiza. Ese urabona papa Kiramani atagiye kwishyira mu byago birenze kuba yizeye Kiramani akaba yamubwira ibintu byari byo byose? Ese urabona nono Kiramani ukuntu mbere ibaye mubajije agapanika, urabona atahindutse? Kiramani yabaye ubundi bundi, Kiramani yagarutse mu sura nca. Kiramani noneho nta n'ikintu na kimwe wazumubesha. Ese urabona Kiramani namara kumenya neza ko Tereza ari we mama we w'ukuri, ese ubona papa Kiramani azasobanurira iki umuryango we? Ese ubona Kiramani namara kumenya neza ko Tereza ari we mubyaye mu nda, akamenya ko baraba abana nabo atari ababyeyi be ndetse nta n'isano bafitanye usibye kuba baramureze, ese ubona Kiramani azabyakirute? Ese ubona Kiramani azababarira papa we? Guys rero icyo nkusaba wowe ni ugutanga ibitekerezo byawe, warangiza ukanakora subscribe maze tugakomeza tugenda mu bindi bikorwa byose biri gucana kuri Vink Empire. Murabizi King yaracu nayo nyine ikugezaho utuntu tw'ubwenge. Murabizi King yaracu nayo nyine ishobora kugera ukabona ibintu by'ukuri, ibintu bimeze neza. Guys rero Gasharu yaziwe, Tereza yamaje kujya mu byago, Tereza akijya kuri televiziyo yamaze kuba yishyira mu byago birenze ku buryo kubyikuramo, biraza kumufata igihe kinini. Kandi ntago tuzi ko papa Kiramani kuri iyi nshuro araza kwihangana. Papa Kiramani kuri iyi nshuro ntago araza no kuba yahagarara kuba yamushakisha. Papa Kiramani umugambi yishyizeho kuhagarika biragorana. Ese guys urabona Kiramani we aremerera papa we agashakisha Tereza ku bibi no ku bwiza, kandi Kiramani yamaze kubona ko papa we kuba ari gushaka Tereza hari ikibazo bafitanye? Guys rero filimi yacu ibanga irahari kandi namwe mukunda ibanga murahari. Icyo nkusaba wowe ni ukutazabura kuri episode yari yose ya filimi yacu ibanga, cyangwa se ngo uzabure kuri benesensi yari yose ya filimi yacu ibanga. Ikintu tubahishiye ni ibanga. Icyo nkusaba wowe ni ukutazabura kuri benesensi zibaze gucana no kuri Vink Empire. Guys rero Gasharu yo ikomeje kuzana ibyago birenze. Ive nawe amaze kumenya ko Dete yamaze kuba yamutera umugongo mu byo kuba bagambanira urukundo rwa Nyambo ndetse na Niyori. Ive yamaze kumenya ukuri ko Niyori na Nyambo bagiye kuba bubaka inzu yo babanamo. Ese urabona noneho Ive bino bintu bitagiye gutuma atuma ukwe birenze? Ive agiye guserera rimwe. Ese Ive kuri inshuro nono ikintu kigiye gukora mu rukubona tuzakicuza ubuzima bwe bwose? Ese urabona Ive kuba noneho afashe umwanzuro wo kuba yagirira nabi Niyori kuba yanamwicisha? Urabona Ive iki kintu kitagiye gukora cyo kuba yahemukira Niyori noneho kuba yanamwicisha, mu rukubona Ive ikintu kintu tuzakicuza ubuzima bwe bwose azamara ku isi? Guys wowe icyo nkusaba ni ukutabura kuri bende sentare yose ya filimi yacu ibanga, ndetse unabure kuri episode iyo yose ya filimi yacu ibanga. Murabizi ko ibikorwa byose tuba turi gukora umunsi ku munsi amwe tuba turi gukorera. Icyo nkusaba ni ukuba umunyamuryango wuzuye, nta kindi kiba gikenewe usibye kuba warakoze subscribe ndetse n'ikiganiro icyo ari cyo cyose kigasohoka ukakibona utarinze waruha. Guys rero Nyambo na Niyori bo urukundo rwabo narwo turabizi ko mu gihe Ive akiri hariya urukundo rwabo ruri mu marembera, urukundo rwabo nta n'ahantu rushingiye hanyaho. Mu gihe Ive
akibakurikirana mu gihe Eva akibakurikirana cyane turabizi ko urukundo rwabo ruri hafi kuba rwarangira wowe iyo utekereje ko Eve yamaze kuba yaroganiyori utekereza ko nyambo hari undi muntu yemera kuba yabana nawe uretse niyori ese ubona Eve afite amahirwe yo kuba yagirira nabi niyori hanyuma nyambo akemera gukundana nawe ese ubona biriya bintu bishoboka Eve yamaze kwiyangiriza mu mutwe nagazi ko urukundo batirirwa barwinginga Eve nagazi ku rukundo rwa nyarwo rutagurirwa urukundo ubundi ni ikintu ukizana nagari ikintu wirirwa ushakisha mu bushobozi bwawe bwufite bwose Eve turabizi ko nyambo atemera kumuha urukundo niyo byagenda bite niyori turabizi ko intambara zayitsinda ibanga filime yanyu irahari kandi namwe muyikunda turabizi ko muhari icyo mbasaba ni ukudushyigikira mu bikorwa byose baturukora umunsi ku munsi ndetse unakora subscribe ndetse ukanatanga ibitekerezo byawe ukambwira ukuntu uba wiyumva kuri filime yacu ibanga guys rero Papakiramane we yamaze kwishyira mu byago nabo tuzi ko azapfa kubyikuramo biramupango Papakiramane yamaze kwishyira mu gakino atazahavamo Kiramane nawe ubu tuvugana yamaze kwinjira muri ako gakino ka papa we guys rero wowe icyo musaba ni ukutabura kuri episode ikurikira filime yacu ibanga kandi murabizi ko twebwe tutatinda mu magambo murabizi ko ibikorwa ari byo byivugira icyo musaba ni ukugira ngo bakora subscribe no kuri Venke Impa ndetse gukomeza kuganira muri kwa byose tukora umunsi ku munsi kandi ndabakunda cyane ku muntu wakoze subscribe no kuri Venke Impa ndamushimira ni umuntu w'intwari